bazakora la delegation isobanura ko hazabaho restricted access to your equipe ndetse n'ibikorwa byose bifuza bijyanye na interviews amafoto participation zitandukanye muri activities za equipe bazajya babisabira uburenganzira binyuze muri media officer twari twajyanye iyo email yaroherejwe mbere yuko duhaguruka byari byasobanutse mu rwego rwo gukaza ingamba kandi muri staff technique twajyanye IPC manager wari ushinzwe kudufasha mu bikorwa bitandukanye byo kwirinda ngira ngo mwagiye mubibona ku mafoto aho twese twakaraga dusohotse mu mamodoka twageraga ku kibuga agasanitizinga vestiaire urwego rwo kwirinda iherekanya ry'amafaranga bishobora kuvamo kwandura covid cyangwa gutakaza amafaranga ibi bikaba byarakorwaga n'uruhagarariye delegation abifashijwemo n'umutimi liaison CAF yari yarahaye delegation y'u Rwanda urugendo nyamukuru rero nkuko nabivuze rwatangiye ku itariki ya 13 ubwo twahagurukaga i Kigali twerekeza i Douala twageze twese amahoro nta kibazo twagiriye mu nzira tugezeyo twakiriwe neza n'abari bagize local organizing committee abayobozi batandukanye ndetse n'umukozi wa Ferwafa wari waragiye nka advance party kudufasha kwitegura delegation imaze gukora formalities zose za immigration zitatinze twahise twerekeza kuri hoteli twagomba gucumbikamo Residence La Falaise ikaba ari hoteli enye nziza kandi yari ifite security ihagije bitandukanye n'ibyagaragaye mu itangazamakuru ngira ngo wenda habayemo confusion kuko bari bateguye ibintu byo kutwakira ubona bisa nk'ibifite akajagari mu muhanda bafunze imihanda ndetse n'umujyi wa Douala ubwawo uko uteye ubona ari umujyi ntabwo ari umujyi uri clean nk'ubyo tumenyereye hano ariko icyo nababwira ni uko yari hoteli ya 4-star nziza kandi ifite security ihagije iyo advance party wagiye mbere aza gusanga ari hoteli tujuje ibyo dusaba twari dufite uburenganzira bwo gusaba CAF ngo iduhindurire ariko that was not the case nk'uko byari byatangajwe na CAF rero CAF yagombaga kwishyurira abantu 31 aribo abakinnyi 23 team officials 7 n'uhagaraye delegation abandi bose barengaho bari inshingano z'igihugu ubwo twabafashe anshaje kongera ba banyamakuru 3 nari nakomeje kubavugaho abandi banyamakuru 3 bagombaga kwimenya ndetse bari barahawe amakuru ahagije yerekana ibiciro bya hoteli ekipe yagombaga kubamo n'indi hoteli yari yabateganyirijwe hafi aho iyo isa nk'iciriritse bitewe n'ubushobozi umuntu afite ayo makuru yose bari bayafite mbere yuko duhaguruka tumaze kurangiza formalite za hoteli rero twongeye guhura n'abanyamakuru tubibutsa gahunda ihari nuko turi bukorane tuberekaho babwirwaho ibyumba byabo biri ndetse banerekaho bazajya bafatira amafunguro hari hatandukanye n'aha delegation nk'uko twari twabibamenyesheje mbere byagaragaye ko batabyishimiye cyane nubwo ariyo gahunda yari izwi ikindi cyadutangaje ni uko umwe mu banyamakuru icyo gihe twaje kumenya ko nta bushobozi afite bwo kwitunga tuhageze nihuse gahunda z'imyitozo zahise zitangira umugoroba nk'uko coach yabivuze ndetse ziranakomeza kugeza igihe twaje kuvira muri uwo mujyi iby'imikino twakinye sindi bugarukeho cyane coach yari yabivuze muri izo gahunda zose turi Douala rero abanyamakuru bafashijwe mu buryo butandukanye ndetse banakodesherezwa imodoka ibafasha kujya muri gahunda zabo zitandukanye kuko bo babaga bafite akandi kazi kabajyanye kadahuye na ka delegation cyane mu cyumweru cyacu cya kabiri mu mujyi wa Douala umwe mu banyamakuru twajyanye yari arwaye ndetse aranarimba ajya mu bitaro ariko yitaweho ndetse anarwazwa na dogiteri muganga mukuru wa ekipe kugeza igihe yaviriye mu bitaro kugeza n'igihe atahiye atahi i Kigali kuko we ntabwo twakomezanyije kubera ikibazo cy'uburwayi nyuma y'umukino wacu wa kabiri byabaye ngombwa ko twimukira mu mujyi wa Limbe aho twagombaga gukina umukino wacu wa gatatu waduhuje na Togo twagiye i Limbe ku cyumweru ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere nk'uko mwabibonye mu itangazamakuru ni umujyi ufite ibibazo bya insecurity kugira ngo byagiye bigaragara ariko local organizing committee ndetse n'izindi nzego zitandukanye bakoze ibishobotse byose kugira ngo umutekano wacu uburinzwe mu buryo buhagije bitandukanye na Douala aho twari twarohereje advance party kuturebera ibibazo bya accommodation arrangements zihari irimbeho ntabwo byakunze kuko ikibazo cy'umutekano tugezeyo rero twaje gusanga hoteli CAF yari yaduteganyirije bitewe n'umubare ifata anshaje nk'uko nari nabivuze iri bwuzuzwe n'umubare w'abakinnyi ndetse na technical staff
ariko hoteli tubwira ko ifite ishami ryayo rindi riri mu mujyi ariho bateganyirije amacumbi y'abanyamakuru bose twajyanye muri delegation baba abo dufata en charge n'abifata en charge kubwo ikibazo cy'umutekano rero twaje gusanga kuri iyo hoteli ndetse nuko hari kure yaho turi twafashe icyemezo cy'uko abanyamakuru tubagarura kuri hoteli yacu tugakora internal arrangements ariko bagacumbikirwa aho turi byarakozwe kandi bishyurirwa kimwe cyose uko banganaga ari batanu twari dusigaranye ubwo gahunda z'imyitozo zaratangiye uwo munsi ndetse na gahunda z'imikino zaratangiye nk'uko coach yagiye abivuga tubona itike yo gukomeza muri kimwe cya kane tuza gukina umukino wa kimwe cya kane n'ikipe ya Guine kubw'amahirwe make ntitwawutsinda nk'uko twabyifuzaga coach yagiye abigarukaho mu buryo bwo gushyigikira abakinnyi ndetse na delegation hagiye habaho inama zitandukanye hari zayobowe na perezida wa Ferwafa yasuye ekipe kuri occasions zitandukanye ndetse n'izagiye ziyoborwa na minisiteri ya siporo aho yahuraga n'abakinnyi buri munsi imbere ya buri mukino twakinnye abaha impanuro abatera morale ngira ngo mwagiye mubibona mu itangazamakuru risanzwe delegation yavuye mu mujyi wa Limbe ku wa mbere ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri twerekeza Douala aho twari buzafatira indege itaha i Kigali ku wa gatatu tariki ya gatatu z'ukwezi kwa kabiri twagarutse amahoro twese aho twari twapimwe covid tujya guhaguruka ndetse tugeze n'i Kigali bigaragara ko nta bwandu bwa covid twari dufite tugarutse mu rugo ndetse nta n'ubugizi bubaho igihe cyose twamaze mu rugendo rwacu Douala nkaba narangiza nshimira cyane abakinnyi ndetse na staff technique twari kumwe kubw'imyitwarire myiza ndetse no gukurikiza ingamba twari twashyizeho byatumye tuba imwe muri delegation ebyiri zonyine zitaragaragaye mu bwandu bwa covid muri iryo rushanwa ndumva mu magambo make uko nasobanura urugendo ari uko nguko mu buryo butari bwa technique bwo coach yavuze imibereho ya delegation na ekipe mu rugendo twari dufite murakoze njye nitwa Ruben Ngabo nkorera TV1 mfite ibibazo bibiri icya mbere ndakibaza Madame Anne-Lise mama delegation ikibazo ndi bumubaze kiragira kiti ko hari bitaragenze neza byavuzwe byinshi muri raporo yanyu mwavuze hari bo mwagiye munoshaho nabo umva utishimiye nabo uburyo bitwaye kubera amabwiriza ngo mwari mwabahaye ariko si ubwa mbere ikipe y'igihugu igiye si ubwa mbere igize delegation ariko ni ubwa mbere twumvise ibi bintu bya crushage byo guhangana no kutavuga rumwe no kuvuga nabi cyangwa se kubwirana nabi twabyumvise mu bari bagiye batari abanyamakuru gusa n'abandi bagize delegation twagiye tubyumva mwe mwumva ntaho mwagize intege nke mwe mwumva ntaho mwagize amakosa wenda mwakoze nyuma yo kutaha mukisuzuma tubikigire nko kwinegura murebe mwumva ntaho mwagize intege nke murakoze ndahera ku kibazo cya Habimana Sadi wabajije niba urugendo rwaragenze ko twifuza nasubiza not really ubwo impamvu ngiye kuvuga icya mbere hari ibibazo mwagiye mubona byabaye hari ikibazo cya mayo cyagaragaye nk'uko Gia abivuze bimwe mu bibazo by'uburangare ndetse n'izindi mpamvu zitandukanye kandi bari babishinzwe babajijwe hari ikibazo navuze cy'umunyamakuru twarwaje wamaze iminsi ine itanu mu bitaro ndetse akaza no gutaha atarangije urugendo rwe ibyo ntabwo byari ibintu twifuzaga ndetse wenda n'izi kuroshaje zagiye zibaho mu banyamakuru nabyo ntabwo ari ibintu byifuzwaga ariko ibyakozwe byose byakozwe kugira ngo tubungabunge sekirite ndetse na hafi ya delegation twari twajyanye ikindi wambajije niba narihaye inshingano nk'uko byagiye bivugwa oya ntabwo nihaye inshingano buri muntu yari afite inshingano ze nibyo agomba gukora ngira ngo ikintu cyagaragaye cyane abantu batinzeho ni uko nasohotse nkaba ari njye ujya guhaha nk'uko nabivuze imwe mu ngamba twashyizeho kwari ukwishyura dukoresheje ikoranabuhanga tukoresheje ikarite ya viza aho hari harashyizweho amafaranga yo gukoresha depanse zitandukanye iyo karite yari ifitwe n'uyoboye delegation ikindi nabivugaho ni uko ubusanzwe aka kazi gakorwa na team manager team manager ari mu ba officials umunani bicara kuri bando tushe kuri buri mukino mu rwego rero rwo kumurinda
ntabwo twashakaga ko asohoka hanze ngo ajye muri supermarché na hehe aho muri Cameroon nk'uko mwabibonye nta buryo bwo kwirinda buhari ntibambara maske ntibasanitizinga ntibagira gute ariko njye ngiye nkakora iryo ekipi nkeneyeho ndamutse ngize ikibazo cy'uburwayi cyangwa iki akazi nshinzwe nshobora kugakora muri isolation nta kibazo ariko akazi team manager ashinzwe ntabwo yagakora ari muri isolation kuba ashobora kuba yagize aya mahirwe make yo kwandura nicyo kintu navuga kidasanzwe head of delegation yakoze mu bisanzwe ari inshingano z'undi muntu ariko ibindi byose ntabwo ari byo warushinzwe secretary yakoze akazi ke advance party yakoze akazi ke warushinzwe itangazamakuru yakoze akazi ke buri muntu yari ari mu nshingano ze ikindi kibazo cyabajijwe na Ruben avuga ati bitaragaragayeho neza ese nawe wabara bigizemo intege nkeya wabara bigizemo uruhare twagiye mu bihe bidasanzwe dushyiraho ingamba zidasanzwe ubundi nk'uko mubizi abanyamakuru bajyanye na ekipe babanaga na ekipe nk'umwe muri bo bagenda muri basi imwe muba muri hoteli imwe murasangira izo ngamba zashyizweho kuko abanyamakuru ntabwo twashoboraga kubazirika muri hoteli bafite akazi bafite first conference zo kujyamo bafite indi mikino yo gukurikira n'uburenganzira bwabo so kuba twarashyizeho izi ngamba zo gushyiraho restriction ntabwo ariko twashakaga kubabuza akazi kabo nuko twashakaga kwirinda kandi byarasobanutse na facilities zo twagombaga kubakora nta wasabye interview ngo ayibure nta wasabye amafoto ngo ayabure nta wasabye amakuru ngo ayabure change management rimwe na rimwe iragora kwiadapta ku bintu biragora rimwe na rimwe umuntu abagomba no kuba strict mu kazi kugira ngo inshingano zigerweho ntabwo byakirwa rero kimwe ku bantu batandukanye ariko nibaza ko byakozwe byose byakozwe mu nyungu za delegation twajyanye n'abanyamakuru twajyanye tugeze I Kigali twaraganiriye tuvugana ko ntazibana zidakomanya amahembe ibyabaye byose byabaye kugira ngo twese tugere ku nshingano zacu ntawo twatargetinze personally nabo ntabwo badutargetinze personally buri wese yari afite pressure kugira ngo deliveringe ku nshingano ze so ndibaza ko nta kibazo cyabayeho si uko bamwe bagize intege nke cyangwa ibindi ndumva ku bibazo nari nabashijwe ari ibyo aricyo nabivugaho nitwa Jean Luc Imfura yacu ndi umunyamakuru wa BNB FM ngerageze nihute kuko ibibazo byari byinshi ariko tugomba kubigabanya reka mbere ku birebana n'ikipe y'igihugu nyuma y'umusaruro amashami agize sinzi ntabwo mini sports wenda mwatoboye mutubwire n'ibyo byose yatoje harimo za competition zimwe zitari zarangira wenda zagorana kuzikorera evaluation kuko aracyarimo amahirwe nk'uko mwabivuze ko twajya mu gikombe cya Afrika ariko amasezerano niba nibeshye nahoze ndeba nsanga mwamutweretse tariki 11 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ushize ni ukuvuga ko amasezerano ye ararangira ku munsi w'ejo nkibaza se byaba bigeze ahagana he ko dufite n'iyo mikino ibiri iri imbere kuba yamenyeshwa ko azakomeza gutoza ikipe y'igihugu umuntu usigaranye amasezerano atageze ahari no ku cyumweru ubanza no kumubaza ibirebana n'inshingano ziri imbere hari umuntu yaba yihuse ariko muri recommendation mutoza ikipe y'igihugu yakoze umwaka ushize yari yanasabye ko bamwe mu bakinnyi dufite baba binasiyono bashobora kuba baza hano mu Rwanda bakaba badufasha ibiganiro bigeze ahagana he hari aho byari byemeye biza kuza kwanga kandi urebye koko ekipe yacu ntabwo ari ekipe itsindwa ibitego byinshi iri mu zugarira neza ariko dufite ikibazo mu busatirizi nanavuga ko bikomeje gutya ntabwo muri AFCON qualifiers twe twabasha kubona igitego muri Shan umukino umwe mu mikino ine twabonyemo ibitego twabashije kureba mu izamu bigaragara ko ni département mu buryo bw'offensive dufitemo ikibazo kandi ntawe uri eligible kugeza none aha ngaha guhamagarwa bavuga ko yirengagijwe umuntu yakwibaza kuri aba binationaux notamment ukina mu Buholandi Trezor Ndayishimiye umusore nka Kevin Monepake bwana acting director wa Mini Sports bigeze ahagana hehe kugira ngo abantu wenda bagire icyizere ko no mu gihe kiri imbere hari icyo byazafasha so ibindi I was part of delegation nari ndi hariya mu by'ukuri ntabwo byagenze neza hagati y'itangazamakuru na delegation ndabivuga nk'umuntu wari uhari ntabwo umubano wacu wari mwiza
nakenshi nakundaga kuganira n'umuyobozi wa delegation mbere y'uko ndwara nanamubaza ese hari ikibazo kiri personnel cyaba kiri hagati ya media na delegation kuko biragaragara yuko atari byiza mu by'ukuri ibyo arabizi hari umwe muyobozi twaganiriye arambwira ati byabaye byose roho yawe niwe timwe ibyabaye nawe arabizi namwe murabizi imitima nama yanyu yabibabwira nanaheya gato nabifuzeho na bagenzi banjye muri group duhuriramo nari nje mbahagarariye nagize amahirwe ku munota wa nyuma mba muri delegation ariko yari amahirwe na mugenzi wanjye yagize ibyago yanduye covid cyangwa bajya testinze positive guhera no kuri aho ngaho cyari ikibazo kuko tuganira madamu Lise wambwiye ko abanyamakuru turi abantu babi twari tuzanye covid muri delegation ni ijambo rikomeye ntabwo nshobora kubeshyira umuntu umureba mfite na gihamya ni ijambo rikomeye I don't know if you were joking niba byari kujokinga kuko twari dusanzwe tuziranye Jean-Luc wanyemerera ntabwo press conference twaje kujya impaka ntabwo ari ukujya impaka reka nsimutanguwe nihute reka nihute ibyo ngibyo biri personal mwaza kubiganira nyuma ntabwo reka ne kuvuga ngo ni ikintu kiri personal reka nihutishe ibyo mbere reka mbireke turi hariya byaragaragaye ko hagati ya media na mini sports bano barabibaza kuko babyumvishije harimo ikibazo hagati ya delegation wa micro abandi banyamakuru bafite ibibazo hano inyuma kambere rero komanda so nshaka gusaba rwose dusaba yuko twazagirana kuganira hagati ya media n'izi nzego nabo dushaka ibintu bigomba twakoreye kubyumva muri radio tukabyumva ku mateleviziyo cyangwa abantu babivuga n'abaturage hanze kirawe rwo n'uko kwa kubisha no kwa fikture wese mukaza akoramo reka dusabe ko azaho kuganira byare bitari ibingishi bose muzabitwemerere mupango wo mwanya tuganire twinegure nta kinanirana twese turakeneranye muri ibintu dukora twese njye nshaka kubaza reka manze nshimire delegation yose kuko mwongeye kugara mukuru y'igihugu kuri stade ngira ngo nkurikije discours yavuze ejo bundi yatweretse yuko imwe myaka miremire cyane perezida ashobora kugaruka kureba sport cyane cyane umupira w'amaguru yarawuvuyeho murakoze yitwa Butoyi Jean nubwo nkora muri Arabia ariko hano naje nk'umuntu waje sport ntabwo munyumva yitwa Jean Butoyi nubwo ndi muri Arabia ariko ubu ndavuga mu izina rya sport ndanjye ndashima performance y'Amavubi ibibazo nagomba kubaza umutoza bagenzi banjye babivuze ariko ndashaka kugaruka ku mwuka utagenze neza ntiduharanirimbe nk'uko byagiye bivugwa ngo operasiyo duharanirimbe njyewe nk'umuntu wa jispo umuntu wandebaga cyane ni Jean Luc twagize ibyago ararwara tubanza no kugira ibyago nanone dukuze twari twatanze nawe ararwara ariko icyatubabaje kugeza ubu ni amakuru twumva tutari bwabone feedback muri delegation mugenzi wacu yararwaye nibyo twese twarwara ariko at the end uburyo yavuyemo mu bitaro uburyo mwagiye rimbe uburyo mwamusize mu hoteli uburyo kuri hoteli bamufatiriye kubera ikibazo cyo kutishyura byangeze sori gato kuko ndashaka kuko byaravuzwe ni umwanya kugira ngo twibaze delegation byaratobotse bitugezeho nta kindi twari gukora twaraceceze turarebana ubu niyo mpamvu yavugaga nk'umuntu uhagarariye sport n'umuntu twari twabahaye twagira ngo twumve uburyo umuntu twabahaye mwamutereranye wenda muri raporo byari kuzaza ariko twashaka ngo bibe clear ikindi cya nyuma performance zagenze neza nta wundi muntu nigeze numva hari agatotsi kigeze kaba ariko muri rusange bakidobya babaye bagenzi bacu muri media nk'uko twagiye tubyumva ese koko nibo bari muzi ikibazo ubwo se muri delegation ho
byari shasha byo twagira ngo tubiganireho kugira ngo nejo mu gitondo tuzashobore gushakira igisubizo hamwe murakoze murakoze Jean Butoyi icyo ibibazo bibiri wari utambukije sinzi ko byabonerwa igisubizo kirambuye muri no press conference kwibukiranye ko turi muri press conference tutari mu nama tutari muri consultative meeting murakoze Oleg reka dusubize dutange na clarification kuri bimwe byagiye bivugwaho ndahera kuri Tony wo kugihe wabajije niba imikoranire ya delegation n'abanyamakuru yarababangamiye mu kazi kabo ntabwo ngenzi ko babangamiye kuko nta munyamakuru wasabye interview ngo ayibure nta munyamakuru wasabye amakuru ngo ayabure nta munyamakuru washatse kwideplasa ngo ajye gushaka amakuru ngo tubimwangire cyangwa abure uko hagera n'abasohotse muri delegation bakajya mu wundi mujyi bagiye mu bushobozi bwabo so ntabwo navuga ngo twabangamiye abanyamakuru mu nshingano bari bafite ntabwo nabivuga rwose ikindi wabajije wavuze ibyavuzwe mu binyamakuru ngo by'abanyamakuru bagambaniye igihugu mu by'ukuri nge nabyumvise bwa mbere mu itangazamakuru yaba ari jye cyangwa Coach Mashami nta na rimwe nabihagararaho nkongera nkabishimangiraho twabwiye umunyamakuru ko yagambaniye igihugu ntabwo byabayeho ibyavuzwe mu itangazamakuru ntabwo nzi aho byavuye ariko ntabwo byabaye biturutse ku bari bayoboye delegation mwageze naho muvuga ngo byagiye byandikirwa abayobozi babo any communication yabaye yaturutse kuri jyewe cyangwa kuri gi isohoka hanze ya delegation nta namwe twese turiportinga ko hari umunyamakuru wagambaniye igihugu ntabwo byabayeho hari icyo wabajije ngo cy'umunyamakuru ngo bafatiye telefone regulation za CAF zivuga ko ubundi abanyamakuru bemerewe kuza ku myitozo bagakora akazi kabo mu minota 15 ya mbere y'imyitozo ubundi nyuma y'iminota 15 baba bagomba gusohoka let me make that clear abanyamakuru bemerewe guparticipa mu myitozo ya equipe nationale iminota 15 ya mbere hanyuma bakagenda ariko twebwe kubera ko abanyamakuru bacu twabanaga hamwe nabo twagenderaga muri escort zimwe kubwo ikibazo cy'umutekano twaraherekezwaga gusohoka no kugaruka kuri hoteli so ntabwo twari kubabwira ngo mufate iminota 15 ya mbere hanyuma musohoke kuko ntibafite uko bagera kuri hoteli escort zidahagurutse bagumaga muri stade bakareba imyitozo ariko bagasabwa kudafata amashusho cyangwa amajwi hari umwe mu banyamakuru rero byaje gusangwa ku mwitozo umwe ko ashobora kuba yafashe amashusho umukozi twari dufite ushinzwe sekirite nyuma y'imyitozo yagiye kumubaza niba yafashe amashusho amusaba kureba muri telefone ye ngo arebe koko niba ayo mafoto yafashwe nicyo kintu cyabayeho ni ibintu biri normal nabo twajyanye babibabwira hari aho bagize bagafata amashusho CAF ubwayo ibasaba kuyasiba so ni ibintu bisanzwe kuba tukubwiye ngo reka turebe niba ari cyo wakameye utari ufite uburenganzira ntabwo nibaza ko risakira irego yari yacitse byarabaye ariko nta muntu wigeze ashinjwa kugambanira igihugu ibibazo Kamase yabajije bya prime ndaza kureka gi abisobanure hari ikibazo Claude yabajije cyagaragaye cy'ama jerseys yes cyaragaragaye kuri akazi ebyiri zitandukanye dufite imikoranire hagati ya ministeri ndetse na Ferwafa no muri staff technique ku nshingano buri muntu aba afite si ngombwa ko nza hano ngo mvuge ngo ni kana ko ufite izi nshingano gusa icyo mukeneye kumenya ni uko uwari ubifitemo responsibility yabibajijwe kandi agatanga ibisobanuro ubwo bizasuzumwa umwanzuro ufashwe si ngombwa ko tubiganira hano magambo arambuye ikibazo cya nyuma ndi bugarukireho ni icya Butoyi uhagarariye Aje Siporo kubwo uburwayi bwa Jean Luc nibyo koko nk'uko nabivuze Jean Luc yararwaye iminsi ya mbere arwarira kuri hoteli aza kuremba ajya mu bitaro arwazwa na Dr Higiro aho medical costs ze zose zabaye covered ni ukuvuga ngo medical costs zose zari zijyanye n'ibitaro zishyuwe na CAF uretse imiti imwe n'imwe itarabonetse mu bitaro aho yishyuwe natwe bari bayoboye delegation ariko nta cost n'imwe y'uburwayi bwe Jean Luc yigeze yishyura nagira ngo bigaragare ikibazo cya hotel kivuga rero ko Jean Luc yafatiriwe ntabwo ari byo nk'uko nabivuze twebwe twavuye i Douala ku cyumweru twerekeza Ilimbe Jean Luc yagombaga gutaha ku wa mbere nubwo mbere yari yarahinduriwe itike yo gutaha mbere ko duhaguruka
ntiyabashije gutaha kuko yaratarafata imbaraga ariko twari twifuje ko yataha mbere yuko duhaguruka at least tukavidura tuzi ko yageze mu rugo amahoro agiye kwitabwaho ntabwo byakunze nitike kuyihinduza byari byishyuwe na ministeri tujya guhaguruka rero Douala twishyura amafakture hoteli yatubwiye ko tudashobora kwishyurira umuntu utara checking out ntabwo bishoboka kuko umuntu abashobora gukonsoma nyuma yaho fakture ye ibitaraba closed icyabaye niki twishyuye kugeza kuri uwo munsi twahagurukiyeho nkuko twishyuye abandi bose hasigara ijoro rimwe yagombaga kuraramo ku cyumweru ari butahe ku wa mbere we na Dr Higiro dusaba ko kuko twe twari tugiye irimbe kandi uburyo twakoreshaga mu kwishyura twari tujyanye nabwo twavuganye na Dr Higiro yuko fakture yoherezwa i Kigali Ferwafa ikishyura iryo joro rimwe kuri bo bombi niko byagenze emails zirahari niba mushaka ibimenyetso twabibaha byabaye communicated i Kigali kugira ngo basetoringe iyo fakture y'umunsi umwe kuri Jean Luc ndetse na Dr Higiro unfortunately ku wa mbere hano hari konji umunsi w'intwari ntabwo byabashije gukorwa uwo munsi twakoze izindi arrangements tubona umuntu udukavaringira iyo cost y'ijoro rimwe Ferwafa imwishyura ku wa kabiri mu gitondo byakozwe na Dr Higiro izo fakture zose zirahari na communication zirahari hagati ya Higiro natwe hagati ya Higiro n'ubuyobozi bwa Ferwafa ndetse na settlement y'iyo fakture ifa ku buyobozi bwa Ferwafa ijya kuri uwo muntu wari uhari byose birahari ndumva ari icyo kintu navuga kuri ibyo ngibyo butoyi yari abajije ku burwayi bwa Jean Luc nuko yitaweho nuko the cost yabaye covered hari iby'ibibazo kutumvikana na media analyse ajya bivugaho ibikoresho hanyuma performance ya national team way forward hanyuma tukavuga no kuri prime wenda n'ibindi nihuse nagira ngo menyeshe ko nta kurwana kwabaye kandi n'umunyamakuru wabivuze ndibaza ko bukiye mu gitondo yahinduye imvugo ikindi umunyamakuru wese wari uri hariya yarafashijwe mbese birenze kuko hari n'ibyo atari yemerewe kandi yarabibonye nta muntu utarafashijwe uko bishoboka ibindi byose bishoboka ni bya bindi twaze tuvuga hari nk'ikintu navuze abantu bashobora kuba batumvise neza kuko warumbajije ngo mashami si kamara hari ikintu navuze kwiyitiranya n'ikipe y'igihugu iyo bavuze mashami n'ibindi bivuze amavubi uno munsi ni umutoza ariko ejo ashobora kuvaho no kwitiranya inshingano no kwitiranya uburenganzira byarabayeho ariko kubera rimwe na rimwe ingamba zigomba gufatwa bitewe n'icyorezo twari turimo n'uburyo twari turimo muri Cameroon ingamba zafashwe zatumye hagaragara rimwe na rimwe ko hari ibyo abantu bitiranya ariko bigomba guhinduka ndizera ko mu bihe biri imbere no mu masezerano dufitanye na Age Sport cyangwa na Ferwafa cyangwa na RBA n'abandi banyamakuru bigenga bizagenda bikosoka kandi binozwa ku buryo buri wese icyo ashinzwe agomba kugikora mu murongo we iyi trip yatumye hagaragara yari ndende ariko yatumye hagaragara ko hari n'ibigomba kunozwa mu byo abantu bashinzwe no mu byo abantu bagomba gukora ku myenda cyangwa ku bibazo byabaye gukererwa n'ibindi by'ubukererwe byabaye kugira ngo imyenda ibe yaboneka ni amakosa twemeye kandi ababishinzwe basaba imbabazi no ku ruhande rwacu ubutaha twizera ko atazongera kubaho na rimwe mu ikipe y'igihugu kuko ingamba zarafashwe kandi nazo zashyizwe ku murongo kunyuranya ikabutura byo ntabwo twa ikosa umuntu atakwibabarira ni ukuba mu mugongo rwakwizera ni ryo ikosa umuntu adashobora kwibabarira ariko ku ikabutura n'umupira aho birashoboka kenshi bitewe na pression umukino wari uriho n'uko umukinnyi yari agiye mu kibuga twahoze tuvuga ni first appearance muri competition nyiriya nawe ashobora kugira pression ntanarebe ko nicyo yambaye arimo haba n'abatoza haba ndetse n'ugomba gusuzuma kugeza ahagaze kuri ligne de touche agiye kwinjira mu kibuga nawe ntiyabibonye twabibonye twese match yari isigaje iminota 8 cyangwa 10 amaze gukina